urimo, nta nubwo nzi ubuzima urimo, nta nubwo nzi ibyo urwana nabyo, ariko jye ntumwe kuvuma, ntumwe kwirukana, ntumwe gusenya, ntumwe kurimbura, ntumwe guhambira, ntumwe guhindura, ntumwe kwirukana, ntumwe kuvuma. Imbaraga za Simoni, imbaraga z'abakonikoni, icyo bakwaturiyeho ntumwe kukivuma mu izina rya Yesu Kristo. Imana itangira kubona amazina, Imana itangira kubona amashusho, Imana itangira kubona abana, kubera ko ikirere cyabo cyafunguye. Haleluya. Nyemerera ikirere cyawe tugifungura aya masaha. Haleluya. Ikirere cyawe nyemerera tukinjiremo aya masaha. Haleluya. Amen. Iki kirere cy'amarira ndagira ngo gihinduke, hazi ikirere cy'ibyishimo. Amen. Iki kirere cy'ubugumba ndagira ngo kiveho, hazi ikirere cyo guheka, hazi ikirere cyo konsa, ikirere cyo kutagira akazi, ikirere cyo gutabwa, ikirere cy'agahinda, ikirere cy'amarira, utunze byose ariko ufite agahinda. Haleluya. Amen. Igihe kimwe umuntu yigeze kumpamagara, arambwira ngo mwene data, mbabarira uze dusenga n'Imana. Ndahaguruka, ndamusanga. Ngezeyo nsanga afite agahinda, ariko jya nkimubona ntabwo nigeze ntekereza ko afite agahinda. Nasanze afite inzu nziza, nsanga afite amafaranga menshi cyane, afite ubucuruzi bwinshi bwagutse cyane. Murebye mbona nta gahinda afite. Yesu ashimwe cyane. Turaganira, tukinjira mu nzu ye, Imana irambwira ngo fata mu mugongo we umurambikeho ibiganza. Nkimufata mu mugongo ngisenga, atangira gutaka. Naho mu mugongo we harimo dayimoni bamukurikije inyuma ye, yamaze kwinjira mu bitugu bye. Ntabwo ituma ahindukira, ntabwo ituma aryama, arararira. Yamaze kuryama, yumva abantu bavuga, yumva ihene zihebeba, yumva inka zabira, ibimuhamagara mu mazina, abona abantu bapfuye mu myaka 50, abona ibintu bidakwiriye namba. Umuntu cyambaye umubiri ukwiye kubamo roho nzima, agatangira kubamo roho z'abadayimoni. Ngisenga, Imana irambwira ngo ndamubohoye. Agihindukira mbona amarira menshi ashotse ku maso ye, amarira atemba ku birenge. Ndamubaza ngo kurira, arambwira ngo ndabohotse. Haleluya, haleluya. Arambwira ngo ndabohotse. Ndamubaza ntese icyari kikuboshye urakiza? Arambwira ngo ntago nkizi. Noneho nsigara ku rugamba rwo gusenga, mbaza Imana nyibaza ngo yaraboshwe n'iki. Hari ibikuboshye utazi, hari intambara urwana utazi, hari ubuzima uri mutazi. Haleluya. Amen. Ariko uyu munsi ibiganza by'intumwa birahageze. Turabashimiye abakomeje gukanda subscribe, gusharinga. Turabashimiye mwebwe mwese mubana natwe mudahema kudukurikira. Imana nibaho umugisha. Gukanda subscribe ni inkunga ikomeye cyane. Imana nibagirire neza. Imbere yanyu kuri kamera, kuri Pokeya TV, murahabona umuntu w'Imana, umubwiriza butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Uraho neza mukozi w'Imana? Muraho neza. Yesu nashimwe. Yesu ahimbazwe. Yesu arabarinze. Araturinze neza. Muri Yesu ibintu bimeze neza. Bimeze neza cyane. Muri iyi minsi abantu benshi barahuze, barahugiranye. Urabona bimeze bite ko abantu mbona bihugiyeho? Ku gihe uhura n'umuntu ukamubaza ati amakuru yawe ati ni sawa, kutagisenga ati ibyo nibyo abakera, isengero zarafunzwe. Ubona bimeze bite iyo birebye wowe? Icyo mbona, uko mbibona, dukwiye kubasengera, tukabashyira mu bubasha bw'Imana. Yego. Kuko igihe kiba twaje igitugu, ariko Imana ibagumeho. Yego. Ndabizi si twaganira byinshi, ahubwo byinshi reka tubishyire mu ijambo, kuko ndabizi ugira ijambo ry'Imana rwose nkunda kandi n'abandi bari gukunda. Reka usenga Imana, abari nawe utugaburira ijambo ry'Imana wanarisengeye. Yego, murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Nsabimana Evariste. Yego. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umuryango. Imana yashimye ko uyu murimo tuwufatanya. Yego. Reka rero dutangire ijambo ry'Imana dutangiza isengesho dusenge.
turagushimiye Uwiteka Mana yacu. Haleluya, haleluya. Tugushimiye imbabazi zawe n'urukundo rwawe. Watanze umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Turakwiringiye Kristo wabambwe. Maraso yawe nadukize, maraso yawe natubohore, maraso yawe natwezeho umwanda wose. Ukiranirwa kwacu kose uguhanaguza amaraso yawe. Mu izina rya Yesu Kristo wabarira abantu ibyaha byabo. Wongere kweza imitima y'ubwoko bwawe. Twishimire muri uyu mwanya twinjiyemo w'ijambo ryawe. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Ni karibu n'ijambo ry'Imana. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Yego. Nshimye Imana mbere na mbere kuba Imana yongeye kumpa uyu mwanya mwiza. Yaraturinze, yabanye natwe, irabarinda namwe. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Nshimye Imana rero ko yabanye natwe. Ntago duhagaze gusa, ahubwo duhagaze mu buntu bwayo. Aho uhagaze nawe ndagira ngo utekereze neza uruhando uhagazemo. Niba uhagaze mu buntu bw'Imana. Mu buntu bw'Imana niho dukwiye kuba, niho dukwiye kuboneka, niho dukirira, niho tubohokera, niho tubonera amahoro. Gumaho hantu, gumaho, ntuhakure ibirenge byawe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Bampaye umwanya rero wo kuganira namwe ijambo ry'Imana, wowe duteze amatwi, wowe dukurikiye. Imana iduhana umugisha. Umwanya wose uhagazemo nyemerera tuganire ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rirakiza, ijambo ry'Imana rirabohora, ijambo ry'Imana ni urufunguzo. Utabasha kwinjira, ijambo ry'Imana rirahinjira. Aho utabasha kugera, ijambo ry'Imana ribasha kuhagera. Nyemerera rero tugumane muri uyu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana. Ibintu byose ubu byirengagije, ibigutwaza igitugu ubibwire ngo mwigireyo, ibikuremereye mu mutima ubibwire ngo tuza. Miyaga n'imirabihorera muri wowe uyibwire ngo nimuhagarare, kuko twinjiye mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Amen. Reka twakire ijambo ry'Imana rero dusanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ibice 8, duhere ku murongo wa 18. Umusomyi mwiza nadusomera Imana imumugisha. Kadusome mu izina rya Yesu. Turasoma igice cya 8 murongo wa 18. Haranditse ngo, ariko Simoni abonye yuko abarambitsweho ibiganza by'intumwa bahabwa umwuka wera, azizanira ifeza, arazibwira ati, nanjye nimume ubwo bubasha ngo uwo ndambitseho ibiganza ahabwe umwuka wera. Petero aramusubiza ati, pfana ifeza yawe, kuko wagize ngo impano y'Imana iboneshwa ifeza. Nta mugabane haba n'urutabe ufite muri byo, kuko umutima wawe udatunganiye Imana. Nuko wihane ubwo bubi bwawe, usaba umwami kugira ngo ahari niba bishoboka ibyo wibwira mu mutima wawe ubibabarirwe. Ndakureba uri mu birura no mu ngoyi zo gukiranirwa. Simoni aramusubiza ati, munsabire umwami kugira ngo hatagira ikintu kimbaho mu byo uvuze. Amen. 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 Haleluya. Amen. Mwami Imana nabaha umugisha mwinshi. Abigishwa intumwa za Kristo zikomeza umurimo w'ivugabutumwa, bagenda mu misozi barangurura babwira abantu ijambo ry'Imana, babwira abantu gukizwa bakareka ibyaha, gukizwa bakava mu bidafite umumaro. Bagenda mu misozi barangurura, bagowe n'ibihe, bagowe n'iminsi, bagowe n'intambara zitandukanye, ariko bakomeza guhamya Kristo, bahamya Imana mu gihe cyabo. Haleluya. Amen. Nawe rero ndagira ngo tuganirire ijambo wumvishe risomwa. Uyu munsi guhamagarwa kwa Yakobo, kwa Petero, kwa Yohana, n'abandi intumwa uko zari 12, guhamagarwa kw'abakanwa kabahamagaye, nawe niko kaguhamagaye n'akanwa ka Kristo. N'akanwa k'Imana n'imbaraga z'umwuka wera zaguhamagaye. Uhamagarirwa guhamya, uhamagarirwa kuvuga, uhamagarirwa kwatuza, uhamagarirwa kubiba, uhamagarirwa kurandura, uhamagarirwa kwirukana, uhamagarirwa kugira ibyo usenya, uhamagarirwa kugira ibyo urimbura, uhamagarirwa kugira ibyo ubiba. Icyo nicyo wahamagariwe. Amen.
ariko abigishwa bari mu mbaraga z'umwuka bagera ku musozi umwe. Bahageze babwiriza abantu benshi cyane, babwira abantu gukira, babwira abantu kureka ibyaha byabo, babwira abantu guhinduka, babwira abantu gusiga ibyo biringiye. Abantu babaje imana zabo, abandi bagira ibibumbano basenga, abandi bagira imana mu byumba, abandi bagira ibindi bapfukamira. Ariko intumwa zatojwe kuvuga iby'umwuka babwirijwe n'Imana. Bahageze bahamya Imana, bahageze bavuga Imana, abantu batangira guhinduka. Haleluya. Abantu batangira guhinduka, abantu batangira kureka ibyo bakora, abandi bava mu byaha byabo, abandi bareka ibyo bibwiraga, abandi basiga ibyo bumvaga ko ari imbaraga zabo n'ububasha bwabo. Haleluya. Amen. Hariho n'abandi baramyaga ibigirwamana atari uko babiciririye, ahubwo ari imirage yo mu gisekuru. Yesu akakubwira ngo mwana wanjye, naciririye imana bita Ryango. Iyi mana naciririye cyangwa dukorera, nawe uzayikorere we n'urubyaro rwawe. Mwana wanjye, naciririye imana yitwa Nyirakagenzuzi cyangwa Nyirakagenza. Iyi mana uzayikore, naho utayikorera namaze kuyiraga izina ryawe. Nayiraza abana bawe, nayiraza abuzukuruza n'ubuvivi buzakuvaho. Ariko icyaba cyiza uzayikorera ubishaka. Abantu bakurira muri ubwo buzima, bakurira muri iyo mibereho, bakurira muri ubwo buzima bubi bushaririye bunuka. Habamo abagendana ubumuga batewe n'Imana base biringiye, abandi bananirwa kuvuga, abandi baza ari impumyi, abandi babaho mu buzima bukennye cyane bwo kwambara ubusa, abandi kuko ni ku isezerano rivuga. Haleluya. Amen. Ni ku isezerano rigira rivuga, ni ku isezerano rivuga. Abenshi bagahinga bakarumbya, isezerano rivuga ko bazaba ibitambo byishwe n'inzara. Abandi bakambara, abandi ntibambare, abandi bakubaka ingo, abandi ntibazubake, abandi bakabyara, abandi bakabyara bapfusha, kubera ko hari imana basekuruza biringiye baciriye. Haleluya. Ariko Imana ibyitegereje ihagurutsa intumwa. Imana ibyitegereje ihagurutsa abigishwa, irababwira ngo nimugende mubasange mu butayu hariya aho bari, mu ntambara aho bari, mu marira aho bari kurira, mugende mubasange. Mugende mubwiriza abantu kureka ibyaha, abemera gukizwa, abemera kwihana, abemera kwatura ibyaha byabo. Haleluya. Amen. Abemera gusiga ibigirwamana by'iwabo, abemera kurekura gakondo z'ubupfu z'ubupfapfa, abo mubatuze ibyaha byabo. Nimurangiza mubarambikeho ibiganza. Amen. Haleluya. Amen. Nimurangiza mubarambikeho ibiganza by'intumwa, kuko mwasutsweho amavuta, mwasutsweho umwuka we, mwarasengewe, mwambitswe imbaraga, mwavuganye n'Imana, mwahawe kunesha ubutware bw'umwijima. Abakiri muri ubwo bubata, mugende mubatuze. Intumwa zirahaguruka, zirazamuka zigenda imisozi zisengera abantu, bagenda bahindura abantu, bagenda bigisha ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Noneho rero buriya hari ukuntu umuntu aba mu kibazo ariko atazi ikibazo arimo. Hari ukuntu uba uri imbohe uziritse ariko utazi iminyururu iri kuziritse iyo ariyo. Wabona abasenga ukiruka ugasenga ariko ntabwo uzi imbaraga ukwiye gusengeramo kugira ngo uve mu mbaraga uri. Yego. Wabona umwe yaguze imodoka ukibaza impamvu utayiguze, kandi urakora, kandi uragerageza, ukora ibishoboka byose, ariko ntabwo ufite amahirwe nk'ay'abandi. Umaze imyaka 20 ukora akazi, ariko uragakorera mu murage wo mu gisebo. Yego. Ntabwo uzi impamvu. Abo mwatangiriye ishuri rimwe, n'udushumi tw'inkweto zabo, ntabwo wadufungura wowe. Ariko impamvu nta yindi, hari isezerano rikuri ku bitugu uhetse, hari ibyo baguhekesheje, ariko ntabwo ubasha kubibona. Yego. Ariko Imana ibyitegereje, Imana ibwira abigishwa, irababwira ngo nimuhaguruke,
mugende muzenguruke mu misozi hirya no hino, Samariya, Yerusalemu, Yuda n'i Samariya hose muzenguruke. Abo baboshywe, abo barushye, abo baremerewe, mugende mubaboho mu izina rya Data, mu izina ry'Umwana, mu izina ry'Umwuka we. Mugende mubabohora, mugende mubasengere, mwirukane abadayimoni, mwirukane indwara, imyuka mibi ikorera muri icyo kirere cyabo yabagize imbohe. Nimuhagera iyo myuka muyihagarike, iyo myuka muyifunge. Haleluya, iyo myuka muyicyare. Iyo baryamye nijoro barara bazerera mu nyanja, nizo nzozi barota. Iyo baryamye nijoro barara bakirana n'imyuka y'abantu bapfuye kandi bacyambaye umubiri. Mugende mubasange. Haleluya, barara barwana bugacya, buzuye ibikomere mu mitima yabo, buzuye ibikomere mu buryo bw'umwuka, ariko mu mubiri wabareba ukabona ari abantu, ariko nyamara barashize. Abandi bubaka amazu meza bakamera neza, ariko imitima yabo irajojoba agahinda, irajojoba amarira, irajojoba agahinda gusa. Haleluya, intumwa zirazamuka, zigeze kuri uyu musozi basanga abantu barababaye, bavuga ijambo ry'Imana, babwiriza ubutumwa bwiza. Abantu barihana, abantu batangira gukira indwara, abantu batangira kubohoka. Ikirere cyari kibatwikiriye gitangira gutwikurwa, gitangira kubavaho, gitangira kweyuka, kubera ko hari izindi mbaraga zinjiye muri icyo kirere. Haleluya, haleluya, haleluya. Hanyuma ngo kuri uwo musozi hari umukonikoni witwaga Simoni. Umukonikoni witwaga Simoni ngo yari yarigaruriye icyo kirere cyose. Uwarwaraga yajyaga kuraguza kwa Simoni, uwaburaga minerivare y'umwana yajyaga kuraguza kwa Simoni, uwaburaga icyerekezo cy'imibereho yajyaga kwa Simoni. Simoni yarabaye nk'Imana, Simoni bamwiringira nk'abiringira Uwiteka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ariko hamaze kugera ibirenge by'intumwa barambura ibiganza, ikirere cya Simoni baragihagarika, ikirere cy'umukonikoni baragihagarika, ikirere cyo kuririramo baragihagarika. Batangira kumva imbaraga zizana ibyishimo, batangira kumva imbaraga z'Umwuka wera, batangira kumva imbaraga zitangira guca izindi mbaraga. Iminyururu yo mu mitima itangira kurekura, iminyururu y'uburwayi itangira kurekura. Haleluya, iminyururu y'ubukene bumva ipfundo ritangiye gupfunduka, iminyururu y'ubugumba bumva itangiye kurekura. Igihe ijambo ryageze muri icyo kirere abantu batangira kubyara bari barabaye ingumba, abandi batangira kubona imirimo, abandi batangira kubona ubuzima, kubera ko ikirere cyafungutse, kubera ko ikirere cyabo cyagezemo izindi mbaraga. Haleluya, ikirere cyabo gitangira guhinduka. Hanyuma Simoni we atangiye gutekereza, gutangira gutembera ikirere cye. Bajya bavuga ko hari imbaraga z'abakonikoni zizerera mu kirere. Hari abantu ngo bagenda ku butaro bagenzura ikirere, hari imyuka y'abarangi igenzura ikirere, hari imyuka y'abadayimoni izenguruka ikirere ikakigenzura, bakamenya ko bahambiriyeho indwara zikibafashe neza, bahambiriye ikuzimu bakiboshye, abo bateje ubugumba bukibafashe, abo bateje imiraba yose kibahambiriye, bagiteragana muri izo nyanja, bajya kugenzura ngo barebe ko imbuto babibye zose zimeze neza. Ariko Simoni anyeganyeje imbaraga ze asanga zirahambiriye, kubera ko ikirere cyafashwe. Haleluya, haleluya, kubera ko ikirere cyafunzwe. Simoni ngo atangira gutembera muri icyo kirere, yibaza impamvu ikirere cye cyafunzwe, yibaza impamvu ikirere cye cyahagaze. Ageze ahantu hasanga iteraniro, asanga hari abagabo bari gusengera abantu. Iyo barambuye ibiganza abadayimoni baragenda. Ntabwo bagomba kuzana bwa bucuma ngo babujegeze, batangire kwatura amagambo y'ubupfu n'ay'imibabaro no guhamagara ibisekuru byapfuye mu myaka y'ibihumbi ishize.
basanga bari kwatuza akanwa k'uwahamagara Yesu Kristo w'abantu. Iyo bahamagaye gukira haza gukira, iyo hamagaye guhumuka haza guhumuka, bahamagara guhetamuka imigongo, imigongo igahetamuka, bahamagara gukira indwara, indwara zikagenda. Simoni abyitegereje atangira guca bugufi, Simoni atangira guhinduka, Simoni atangira kumva ko imbaraga ze, burya hari izindi mbaraga ziri hejuru y'imbaraga akoreramo, hari izindi mbaraga ziri hejuru y'imbaraga yiringiriyemo, ndetse yiringije abantu zitabasha kubakiza. Atangira kubona ko hari izindi mbaraga. Vugira ngo amen ashuti. Haleluya. Arangije yegera intumwa buhora, arazegera buhora, arazibwira ngo bigisha, munyemerere mbahe ku ifeza n'izahabu, munyemerere mbahe ku butunzi bwanjye bwo mu isi, ariko mumpe kuri izo mpano namwe mufite, nanjye uwo nzajya ndambikaho ikiganza ibijye bibuko mbitegetse. Uwo nzerekezaho ikiganza ajye yakira gukira. Haleluya. Umwe mu ntumwa Petero ngo aramubwira ngo impano y'Imana ntabwo igurishwa. Niba udashaka gukira uzapfa, upfana ifeza yawe. Petero atangira kwinjira mu mbaraga z'umwuka, atangira gukuruza imbaraga z'umwuka imibereho ya Simoni, atangira gukurura ubuzima bwa Simoni, atangira gukurura imiryamire ya Simoni, atangira gukurura imibereho ya Simoni. Asanga yishingikirije ku mbaraga za gipagani, asanga ari mu mbaraga z'ubutware bw'umwijima. Petero yuzura umwuka wera, atangira kumubwira ngo akira imbaraga zo guhinduka. Ndabona uri imbata kandi ndabona uri imbohe. Haleluya. Ndabona uzitiwe, uri mu butware bw'umwijima, ariko niwemera uyu munsi nawe urahinduka, tukurambikeho ibiganza. Haleluya, haleluya. Simoni ngo abyitegereje, arababwira ngo bigisha, ndabinginze mundambikeho ibiganza kugira ngo bimwe mu byo mwavuze hatagira na kimwe kimba. Akira ijambo ry'Imana rihindura ubuzima bwawe. Akira ijambo ry'intumwa rihindura ibyo Satani yakuvuze. Akira ijambo ry'intumwa rivaneho amarira n'agahinda umaranye iminsi. Abantu bakubonye urira, ariko ntawe ufite ububasha bwakumara amarira. Amafaranga n'ubuzima n'akazi ufite ntago byigeze bigabanya umubabaro ufite, ntago byigeze bivanaho uburibwe ufite. Haleluya. Haleluya. Ubuzima bw'imibabaro urimo, uretse kukwaturiraho Kristo wabambwe kugira ngo azavaneho uyu munyururu, abana b'abantu ntacyo bagufasha. Haleluya. Kwirwanirira ntacyo bikora, kwirwanirira ntacyo bijya bihindura. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Nja nibuka njye ubwanjye igihe kimwe nigeze kwiheba cyane, ntekereza ku buzima, ubuzima ndimo ntabwo ari ubuzima bufite ubutunzi bwinshi ku buryo ntakigira ibyo nkenera. Hari ibyo ngikeneye mu buzima, ariko bimpagarika umutima kuko hari ibyo ngikeneye. Bimpagarika umutima, ndiheba cyane. Ndangije njya kure, ntangira gusenga amasengesho asa nayo gutoteza Imana. Maze kuryama ngira inzozi, ngira iyerekwa. Namaze kuryama mbona ngo mpagaze munsi y'igiti cya voka kinini. Munsi ya cya giti cya voka kinini hari hahagaze umuntu. Uwo muntu we yaranyitegerezaga, yabona ngiye gusonza ku buryo bukabije abantu bari bumbone, yamanuraga voka yaciye akazifata mu biganza bye zigashya. We mu gihe gikwiye akarekura voka ikangwa imbere nkayitoragura nkayirya. Kandi iyo voka yamanukaga ihiye, voka nkayirya. Ariko ngiye kubona mbona mu kanya gato voka mbona ibaye nkitinze kumanuka, mbemera nk'uwihebye. Ndavuga ngo ubanze Imana yanyibagiwe, ubanze Imana yandetse, ubanze Imana yaransize. None ko mbona najyaga mbona voka imanuka hano munsi y'igiti, ko ndi kubona voka itari kumanuka. Muri jye nakira kwiheba njya kure. Nkimara kwiheba ndavuga ngo ariko ubundi kwiyivoka himanuka mpazi, uwakurira kino giti nkigirayo
njyewe ubwanjye nkagenda nkimanurira iyi voka, nkamanura voka kuko aho ituruka ndahazi. Narahindukiye igiti ndacyurira, ndazamuka ngezeyo nsanga harimo voka zihiye, nsanga harimo izenda gushya, harimo iziri gukomera, harimo ibitumbwe, harimo n'ururabo. Mu by'ukuri nitegereje mbona ntabwo nari kuzapfira munsi ya cya giti, kuko igihe cyose voka yo kuntunga yagombaga kuboneka yo kumanuka. Kuko urumva harimo voka zikomeye, mbere harimo voka zihiye zigakurikirwa na voka zikomeye, harimo voka z'ibitumbwe zizera izindi zihiye, harimo voka z'ibitumbwe bikiri bito, inyuma y'ibitumbwe bikiri bito harimo ururabo. Bivuga ngo nta gihe na kimwe voka yo kuntunga itagombaga kuboneka. Maze kurira ngeze mu giti nsanga ngiye mfashe ku mutima w'igiti, ariko igiti gifite amashami magari. Nsanga njyewe ntago ndi buve ku mutima w'igiti, urabona igiti kirahagaze ariko amashami ateye kuri cya giti ku mpande. Nsanga ya mashami ahantu voka ziri njyewe ntago ndi bubashe kujyayo, ninjya kwinaganika ngo voka nzikurikire ndahubuka mu giti. Kandi nimpubuka mu giti nkagwa hasi ndavunagurika ndapfa. Maze kurira cya giti naragiye jewe mbona ko kujya mu mashami bidashoboka. Nanyeganyije iki cya giti ndakinyeganyeza cyane kugira ngo voka yose ahiri nyinyeganyereza ahiri ihanuke. Voka maze kunyeganyeza cya giti hahubutse voka zikomeye, hahubuka izidakomeye, hahubuka ururabo, zose zihubukira rimwe. Igiti gisigara kera nta rubuto rugisigayeho. Maze kumanuka ndagenda ntoranyamo izihiye ndazirya, izindi ntizari zikomeye. Urumva voka idakomeye ntuyitara ngo ishye ahubwo irabora, za zindi zose zibora nzireba. Zimaze kubora ururabo rwaboze mbere yazo n'ibitumbwe byose birabora, kandi nsanga nta handi mfiteho kujya ndaguma munsi ya cya giti. Igihe kigeze cyo kuba nararama nkongera ngahamagara wa muntu ngo ayohereze voka, muhamagara arambwira ngo waranyeganyije zose ziviramo rimwe nta rubuto na rumwe rwasigayemo. Haleluya. Amen. Arambwira ngo nta rubuto na rumwe rwasigayemo, arambwira ngo iyo uza gutegereza mu gihe gikwiye nakumanuriraga voka yo kugutunga, ariko kuko utanyuzwe n'ibyo naguhaye warirwaniriye, tegereza igihe iki giti kizongera guhumbikira ururabo, kikazana indabo, kikazana voka, zigakomera, zikongera gushya, ubwo nibwo uzabona ibigutunga. Mu gihe ibyo bitaraba genda gututubikana kwawe kuguhesha ikikubeshaho. Haleluya. Nicaye munsi y'igiti ndarira, mbura icyo gukora, inzara iranyica, ntangira kwicuza ndavuga ngo iyo mbimenya ntakira icyo nahabwaga kuruta kujya kwishakira ibirenze ibyo mpabwa n'Imana. Mbega ubwo nsanga nari nkwiye kwakira kunyurwa. Haleluya. Amen. Mwene data ndagira ngo wakire kunyurwa. Yesu ashimwe cyane. Nsonzera munsi ya cya giti ndababara. Nsonzera munsi ya cya giti mpura n'akaga gakomeye cyane. Abantu bakanyuraho bakabona ukuntu mbabaye, kandi ubundi banyuragaho bakansanga ndi muri mwayene. Ndi muri mwayene ntago nsekeje cyane ku buryo umuntu yambonaga kubita igitwenge, kandi nanone ntago nari wa muntu wavuga ngo ndajya kumushakiraho miliyoni nyimwake bitewe naho mpagaze. Ariko byageze aho umuntu wese anyitegereza akambonaho ibibazo. Ndangije ngira igihe cyo gusengera iryo yerekwa. Imana iransanga iransobanurira, irambwira ngo niki cyatumye utanyurwa n'ubuzima nagushyize, niki cyatumye utemera kunyurwa n'uruhande naguhagaritse. Irangije irambwira ngo reka nkwibira ibanga ryaho naguhishe. Inyibutse icyanditswe cy'umugabo Eliya amaze guhagarika ikirere mu imvura imyaka 3. Imana iramubwira ngo genda wishe ku kagezi kitwa Kiriti, aya mazi azakumara inyota, nzohereza igisiga kijye kikuzanira ibyo kurya, ariko ntuzave kuri ako kagezi. Irambwira ngo icyatumye nguhagarika munsi y'iki giti nuko hari ubundi butayu nandi mapfa nakurinze. Haleluya. Ariko ngushyiraho nzabasha kubona ikikubesha. Ariko kuko utigeze unyurwa uri igiti bitari ngombwa. Haleluya. Amen.
haleluya haleluya Amen. haleluya haleluya. Amen. Mwene data ndagira ngo wakire kunyurwa, uhagarare ku musozi uriho. Hari Imana ihagurukije ingabo zo kukurwanira, hari Imana ihagurukije intumwa n'abahanuzi, hari Imana ihagurukije ubutabazi bwawe, hari Imana ihagurukije igisubizo wasengeye. Haleluya. Vugira ngo amen nshuti y'Imana. Amen. Gerageza uvuge ngo haleluya. Haleluya. Gerageza mu mwuka muke ufite, gerageza mu burwayi ufite, Yego. gerageza weguke wicare, gerageza mu gahinda ufite, gerageza ugire icyo watura imbere y'Imana gishya, Yego. kubera ko hari ingabo zihagurukijwe. Uri mu kirere kibi, Yego. uri mu buzima buhambiriye, uri mu buzima bugoye, uri mu buzima bubabaje, uri mu kirere kibi kigoswe n'abapfumu, kigoswe n'abakonikoni, kigoswe n'imyuka mibi myinshi. Ariko Imana ihagurukije intumwa, Yego. Imana ihagurukije ingabo, Haleluya. Imana ihagurukije ubutabazi. Haleluya. Wowe uravuga ngo ibibazo byanjye biraremereye, ngo ibibazo byanjye ni byinshi, ngo ibibazo byanjye ni bigari. Ni bigari ku mutima wawe, ni bigari ku bantu, ni byinshi ku bakomeye bo mu isi. Ariko Imana ihagurukije ingabo, Amen. Imana ihagurukije abafite ububasha bw'ikibazo ufite. Haleluya. Haleluya haleluya. Amen. Urababaye muri iyi minsi, urageragejwe mu gihe nk'iki, ufite agahinda kenshi mu gihe nk'iki. Ariko mwene data, hari isengesho ngira ngo dusenga. Haleluya. Urarushye urarushye urarushye, urababaye. Yesu ashimwe cyane. Yes, I know. Uruhijwe n'imbaraga utazi, uruhiye mu butayu utazi, Yego. wambitswe igisuzuguriro, abana babura ishuri, ubura inzu yo kurambikamo umusaya, ubura urubyaro nk'abandi, agahinda karakwishe, utura ku musozi mubi, Yego. uwuburiraho ibyishimo. Yego. Kandi umunsi uvuka ababyeyi bavugije impundu, ariko abadayimoni nabo bavugije impundu. Yego. Bati isezerano ryacu rirabonetse, isezerano ryacu riraje. Yego. Baravuze ngo uzaba imbata yabo, baravuze ngo uzaba igikoresho cyabo. Ariko guhera uyu munsi, haleluya, Imana yohereje ubutumwa bukubatura, Imana yohereje ijambo rikubatura, Imana yohereje ijambo rihindura ubuzima. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Imana yohereje ijambo rihambira imbaraga za Simoni, Imana yohereje imbaraga zibohora umutima wawe, Imana yohereje imbaraga zibohora inzozi zawe. Yego. Imana ikugarutseho muri iyi minsi. Haleluya haleluya. Amen. Urashaka iki? Urashaka ko ngufasha iki? Yego. Urashaka ko nkugirira nte? Yesu ashimwe cyane. Amen. Ntabwo narinzi iminsi urimo, nta nubwo nzi igihe urimo, nta nubwo nzi ubuzima urimo, nta nubwo nzi ibyo urwana nabyo. Ariko jye ntumwe kuvuma, ntumwe kwirukana, ntumwe gusenya, ntumwe kurimbura, ntumwe guhambira, ntumwe guhindura, ntumwe kwirukana, ntumwe kuvuma. Imbaraga za Simoni, imbaraga z'abakonikoni, icyo bakwaturiyeho ntumwe kukivuma mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Wabuze urubyaro umaze igihe kirekire, abana babaye ibirara hashize igihe kirekire, warakoze cyane ariko nta terambere wabonye. Guhera uyu munsi ndashaka ko dusengana Imana. Guhera uyu munsi hari ibintu nshaka ko duhambira. Haguruka ufata intwaro. Haleluya. Haleluya haleluya. Amen. Haguruka wakira intwaro z'umwuka we. Haguruka wakira imbaraga zo kunesha. Yego. Vanaho imbaraga nke. Rekeraho kugira ibyiringiro bidahamye. Akira imbaraga zo gusenga. Haleluya. Akira imbaraga nyambara. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yes, I know. Yesu yabwiye abantu, arababwira ngo ninjye kuzuka n'ubugingo. Arababwira ngo naho waba warapfuye, Yego. uzongera ubeho. Kongere tubeho. Naho waba warapfuye, naho waba urwaye, Yego. naho waba waravumwe, naho waba warata, Yego. naho waba uri imfubyi, naho waba udafite icyo kurya, naho waba udafite imyambaro, naho waba udafite imiryango, uzongera ubeho. Haleluya. Akira kubaho mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Akira kuzuka mu izina rya Yesu. Haleluya. Akira kuzuka mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Akira imbaraga mu izina rya Yesu. Haleluya. Umwami w'abami nakugarukeho.
Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbaza. Haleluya, haleluya. Amen. Baguteye ubwoba, mutima wuzura ubwoba, bituma uva mu birindiro. Mana ibwira Eliya, iramubwira ngo manuka ugende ujye ku kagezi, kagezi kitwa Kiriti. Hari akagezi Imana ikuzaniye, hari ijambo Imana ikuzaniye. Haleluya, haleluya. Hari imibereho mishya Imana ikuzaniye. Haleluya. Hari igitare cyari kiri ku buzima bwawe, Imana igiye kukibirindura mu izina rya Yesu. Hari amarira yari ari ku maso ya, Imana yahanaguyeho mu izina rya Yesu. Nabonye Imana ihanagura abantu amarira. Nabonye Imana ikiza abantu indwara zabo. Nabonye Imana ivuguruza dayimoni. Imana igiye kuvuguruza uyu mwanya, aya masaha tuvugana. Imana igiye kuvuguruza, Imana igiye guhindura, Imana igiye kurema, Imana igiye gukora. Hari abantu bagaragaye imbere y'Imana umunsi ntumwa zigera kuri uriya musozi, imbaraga za Simoni zimaze gufatwa, iminiho y'abera yarazamutse, Imana itangira kubona amazina, Imana itangira kubona amashusho, Imana itangira kubona abana, kubera ko ikirere cyabo cyafunguye. Haleluya. Nyemerera ikirere cyawe tugifungura aya masaha. Haleluya. Ikirere cyawe nyemerera tukinjiremo aya masaha. Haleluya. Amen. Iki kirere cy'amarira ndagira ngo gihinduke, haza ikirere cy'ibyishimo. Amen. Iki kirere cy'ubugumba ndagira ngo kiveho, haza ikirere cyo guheka, haza ikirere cyo konsa, ikirere cyo kutagira akazi, ikirere cyo gutabwa, ikirere cy'agahinda, ikirere cy'amarira. Utunze byose ariko ufite agahinda. Haleluya. Amen. Igihe kimwe umuntu yigeze kumpamagara, arambwira ngo mwene data, mbabarira uze dusengane Imana. Ndahaguruka ndamusanga. Ngezeyo nsanga afite agahinda, ariko njye nkimubona ntabwo nigeze ntekereza ko afite agahinda. Nasanze afite inzu nziza, nsanga afite amafaranga menshi cyane, afite ubucuruzi bwinshi bwagutse cyane. Murebye mbona nta gahinda afite. Yesu ashimwe cyane. Turaganira, tukinjira mu nzu ye, Imana irambwira ngo fata mu mugongo we umurambikeho ibiganza. Nkimufata mu mugongo ngisenga, atangira gutaka. Naho mu mugongo we harimo dayimoni bamukurikije inyuma ye, yamaze kwinjira mu bitugu bye. Ntabwo ituma ahindukira, ntabwo ituma aryama, arararira. Yamaze kuryama yumva abantu bavuga, yumva ihene zihebeba, yumva inka zabira, ibimuhamagara mu mazina. Abona abantu bapfuye mu myaka 40, abona ibintu bidakwiriye namba. Umuntu cyambaye umubiri ukwiye kuba roho nzima, agatangira kuba roho z'abadayimoni. Ngisenga, Imana irambwira ngo ndamubohoye. Agihindukira mbona amarira menshi ashotse ku maso ye, amarira atemba ku birenge. Ndamubaza ngo kurira, arambwira ngo ndabohotse. Haleluya, haleluya. Arambwira ngo ndabohotse. Ndamubaza ntese icyari kikuboshye urakiza? Arambwira ngo ntabwo nkizi. Noneho nsigara ku rugamba rwo gusenga, mbaza Imana nyibaza ngo yaraboshywe n'iki. Hari ibikuboshye utazi, hari intambara urwana utazi, hari ubuzima uri mutazi. Haleluya. Ariko uyu munsi ibiganza by'intumwa birahageze. Ibiganza by'intumwa hari icyo biri buhindure, hari icyo biri buzane, hari icyo biri bwirukane mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Turasenga, turasenga. Arambwira ngo ngwino ujye gusengera ubucuruzi bwanjye. Ndagenda ngezeyo, arambwira ngo ejo bundi nabonye ibintu hano mu iduka. Ati igisiga cyafashe inyoni hanze, kinjira mu nzu, kiyirira mu nzu, nicayemo twica turi kumwe gutya, ndi gucuruza, kiyirira mu nzu nkireba. Niho ndirukana, ariko igisiga kiranyihorera, kirya iyo nyoni kiyirira imbere yanjye. Amaze kubimbwira, umwuka w'Imana arambwira ngo uko iki gisiga cyaririye inyoni gikuye hanze kikayirira mu nzu yawe, niko dayimoni yafashe iryawe biryo ureba n'amaso yawe, ariko nta bubasha ufite bwo kuyiruka.
haleluya, amen, nta bubasha ufite, nta bushobozi ufite. Dayimoni yagukoreyemo, ikorera mu byawe, ikorera mu buzima bwawe, ikorera mu nda yawe, ikorera mu bwo, ikorera ahantu hose urambitse ibiganza. Igeze naho izi imbere yawe ikakwereka ko ntacyo wabasha guhindura. Ariko uyu munsi birahinduka mu izina rya Yesu. Ntabwo byahinduka kubw'umwana w'umuntu, birahinduka kubw'umwuka n'ijambo yahaye intumwa n'abigisha. N'undi wese uzizera azajyana ubwo bubasha bwo kujya guhindura, azajyana ubwo bubasha bwo kujya gutera no kurandura no kubiba imbuto zo kuzana amahoro n'imigisha. Haleluya, amen, amen, haleluya, haleluya, amen. Turasenga, turasenga. Yego. Tumaze gusenga, umugore aratubwira ngo ndabohotse. Aratubwira ngo muri jye hari ikintu gihindutse, muri jyewe hari ubuzima bushya bugarutse. Arambwira ngo mu buzima bwanjye hari icyo Imana indemeye gishya. Yesu ashimwe cyane. Kuri iki gicamunsi ndagira ngo nawe wemere, ntiwinangire umutima. Uko nahindukije ibiganza nkamukora mu bitugu, uko yatekereje akumva dukwiye gusangira ijambo ry'Imana, ndagusabye nawe nyemerera. Haleluya. Nyemerera kuri iki gicamunsi. Haleluya. Nyemerera muri aya masaha. Nyemerera aka kanya dusangira ijambo ry'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu nahimbazwe. Uraryama ukabura amahoro. Uraryama ntusinzira. Uraryama amahoro ntayo ufite. Abana bawe nta mahoro bafite. Urwana n'ubuzima ariko ntibuhinduka. Haleluya. Amen. Ikirere cyawe kirafunze. Yego. Ikirere cyawe kiraboshye. Ikirere cyawe kirahambiriye. Yego. Ariko nyemerera dutangire dusenge. Yego. Nyemerera dutegeke ikirere cyawe. Shaka kuvugana n'aba bantu babuze urubyaro mu nda zabo. Haleluya. Nabonye Imana igira ikirema, nabonye Imana ihindura, bahinduriwe amateka. Haleluya. Ndabazi benshi cyane, nanjye ubwanjye nabonye Imana. Imana hari icyo yankoreye, hari icyo yandemeye gishya, yanzaniye agakiza, yanzaniye kugakiriramo, inzanira kukabohokeramo, inzanira kukabohorezamo. Haleluya. Aka gakiza k'Imana kakujeho, reka gatangire kabohoza ibyawe. Yego. Amen. Amen. Wabuze urubyaro mu nda yawe, wasenze igihe kirekire cyane, winginze Imana kenshi, uva aho urananirwa ujya mu bapfumu, uva aho usanga izindi mana zisanga izo so yakuraze, zisanga izo so yakweretse, arizo zatumye utabyara, aribyo byatumye ubuzima bwawe budahinduka ngo ugire ibyishimo. Urangije usubizayo ubuzima bwawe, usubizayo umuryango wawe, usubizayo ubugingo bwawe. Ariko nyemerera tukubohoze mu izina rya Yesu. Mbese wakiriye gukira? Mbese wakiriye kunesha? Mbese wakiriye ukuboko kw'intumwa? Haleluya. Subira mu iri jambo, vuga ngo mwami Yesu, ndakugarukiye. Haleluya. Narirwaniriye cyane, nanyuze mu nzira zidakwiriye, ariko guhera uyu munsi ndakwakiriye mwana. Nakiriye ibiganza by'intumwa, nakiriye imbaraga z'umwuka wera, nakiriye kwizera. Ndemera isezerano rishya, ndemera icyo wavuganye nanjye. Haleluya. Ndakwakiriye, nguhaye umwanya, ngaho tangira ukore mu izina rya Yesu. Fata ku nda yawe, reka dusenge Imana. Twirukana iyo myuka mibi, twirukana abo badayimoni, twirukana ibyo bitero, twirukana uwo muvumo wabayeho utarabaho wowe. Keretse Yesu wenyine niwe babasha gusenya, niwe babasha guhindura, niwe babasha kurimbura. Reka dusenge Imana, tugire icyo twimura, tugire icyo duhindura, tugire icyo turema mu izina rya Yesu Kristo. Akira ubutabazi bw'Imana. Reka dusenge Imana. Wafashe mu nda yawe, wowe udafite urubyaro, niba hari uwo wizereye, mufata mu nda yawe, wature mu mwanya we, wihane mu mwanya we, bwira Imana, uyibwire mu mwanya we, usenge mu mwanya we. Vuga ngo mwami Yesu, umwana wanjye ntari hano, ariko njye nka nyina nkimara kwakira ubutumwa nciye bugufi. Ndi umunyabyaha, njye n'akara kankomotseho, ntago dukwiriye, ntago dutunganye. Umwizerere, hari icyo Imana iri bukore, hari icyo Imana iri bureme mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Fata muri iyo nda yawe mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya.
mu izina rya Yesu Kristo nirukanye imbaraga z'umwijima, nirukanye imbaraga z'abadayimoni, mpagaritse imbaraga z'ikuzimu, umurage n'umuvumo bakwaturiyeho, izo mbaraga ndazinanije, izo mbaraga ndazitsikamiye. Fire mu izina rya Yesu Kristo. Dayimoni muvemo, dayimoni murekure, dayimoni muhunge, dayimoni murekure. Izina rye barariguhaye, ubuzima bwe barabuguhaye hereye mu gisekuru, ariko nta bubasha ufite, nta bushobozi ufite. Ibiganza by'intumwa biragutwitse mu izina rya Yesu Kristo. Umuriro uvuye aheraho mu ijuru nukwirukane, nukwimure, nuguture mu nyanja. Izina rye ndisibanganyije mu bitabo mufite. Amaraso ye ahanagurwe muri mwe. Ibitambo batanze bitaye agaciro. Amaraso ya Yesu arakubohoye mu izina rya Yesu. Amen.